urikoza kuri babatize kudashaka. Ariko urabona no gukwa byoroshye. Nuko gushaka nako kanyi. Oya, reka tubiganireho. Ibya platine ntitwabihereho. Ntabwo nari. Ngaho umbwire ibintu twavuze b'inspiration hano nibi. Ibi abantu ko bari gutanga. Ibyo umugore wo muri Ghana wakatiwe umwaka ntiwabibonye. Nabibonye. Ibya yago na dabiju ntirugere. Ikindi wibuke ko umuhungu ni ujya gusaba. Cyane. Eh, ujya gusaba rero ufite no mu muco tuzi ugomba kuba ufite inzoga. Yo kuganiriraho ntabwo umukobwa ari wiyiza. Ariko umuntu bitora ninde rero. Yego. Umudepite ugera mu nteko akabivuga akabaturubyiruko hanze aha ufite ikibazo rwose abenshi niyo mpamvu batubaka ibyo bintu bikoroshywa bikanumva harya guterura n'icyaha guterura hari akaza umwana kabisa w'izitangazamakuru butare akavuga turiya mwanya Peter arimo ndawukora icyo gihe Peter ntabwo yongera gukererwa ngo babungo muye mushyiraho content ndaje ariko umva icyo gihe resi bari nini cyane uri gutanga ingero uri gutangaza true stories do choice live ugiye ngiye gufunga ikote kubera ko tugiye kwakira umuntu udasanzwe ehe nicyo ngukundira babu kabisa iri kote se mutwakirire sha rugema harya buriya inda ya melody ndakwemera cyane abayera melody ntiwongera kumuzana amagambo His Excellency amupostinze arana mutagging. Melody ntago ari mugenzi wawe kuri Instagram. Iri kote ryanjye ni embuto cyangwa ni ndebuto. Ni nani none buto? Ubu ngubu sa uri kwiyamamariza ku budepite uhagarariye urubyiruko. Yego. Banza usubize icyo kibazo. Oya buretse aragisubiza. Urubyiruko ruri igisanyu warubonye. Ntabwo wabibonye sha wari kwisura kandidatire wari kwikuramo. Isenyi byagenze wabonye urubyiruko ruhari tumubwire ajyayo ko bikiri kuba uzi amacupa rurimo rupfundura uzi urubyiruko ruryamye mu muhanda mu modoka rutasinziriye uzi urwo barandase mu ntoki bateruye gutya kubera inzoga ni agisida se cyangwa ni abayo mu biro byarangiye ibiyeyura mutwe urabizi ibintu bita ibiyeyura mutwe ibiyo bya ibiyo bya sinyo byo bwenge pe urubyiruko rurigisenyi Sharuri ya ruri na rugo ruri mu rugo zahagararira. Nabo twebwe no kuvuga. Bariza guhagarara urubyiruko mu nteko. Nshinga amategeko. Mu rubyiruko rero tuzayobora. Igihe twa twe tuzaza ngo duhindure imyemerere. Urubyiruko rukora hano ntirushyigikira rugenzi rwa. Tuzaza ngo duhindure umuntu nimba umuntu wenda. Ko mu nkingi ngezi ngize cyangwa bikurikiranyije nibyo shaka kugeraho na project mfite. Ntabwo abadepite tuza nimba wenda Peter aradufasha nubwo yize ibintu bijyanye buriya ni dogiteri nubwo yize ibintu bikamupfira ubusa yize ibintu byiza kandi kibazo reka iyo umuntu amvuze ukuri ibintu ari cyakora ari ukuri ntacyo bitwaye ahubwo reka we utwibwirire ibyo uzakorera urubyiruko kugira ngo n'abariya bazagutora bashobora kuba bakurikiye The Choice Live bumvireho uvuge ashobora no kuzaza mu gitondo akumva byinshi kuri uwo munsi by'abandi bakandida ariko ibyo akaba yarabikurikiranye hano yaragize gute yarabishyize mu gutwi yego akaza avuga ati wa wundi witwa Sam wari kuri The Choice ndashaka kumubona ni ukubera icyo umuntu ashobora gutora Sam nk'umudepite w'urubyiruko reka duhere nko kuri Peter ariko Peter nabaha ikibazo hariya ndacyari mu rubyiruko hari ibintu abantu basuzugura ariko wenda nabonye kose buri koko njyewe ko yakwana ari mu rugo ndisanzura njye nimvuga zimwe muri tips niyumvamo muranyemerera amasharingi urabona Peter si umusore ufite amafaranga se nabura nk'igihumbi cy'amanyarwanda mu mufuka kandi Kigali abasore bafite amafaranga nabura minota y'igihumbi nawe arimo tubyanye ariko urikoza kuri babatize kudashaka ariko urabona no gukwa byoroshye nuko gushaka nako kanyi oya reka tubiganireho ibya platine ntitwabihereho ntabwo nari ngaho umbwire ibintu twavuze b'inspiration hano nibi ibi abantu ko bari gutanga ibyo umugore wo muri Ghana wakatiwe umwaka ntiwabibonye nabibonye ibya yago na dabiju ntirugere ukuranye uranjyana mu nkundo unyohereza ntabwo nkujyana mu rukundo mbwire ngo tujye mu mategeko yeye wari ugiye kumbwira ngo iki nk'ubu Peter iyo utekereje nk'inkwano n'urugero na urubyiruko rwinshi inkwano zutarana zivuga ni ikibazo si ikibazo gikomeye sinzi icyo waruye kumbaza none se babo nk'inteko y'umuco yacu murumva bo ni nk'uko mubizi inkwano bari amafaranga angahe inkwano kugira ngo barebera barebera oya barebere ku by'umukobwa yakoze aho amashuri yize akaza akora byose babikonta wapfa kuvuga wapfa rero nk'ahano dushingiye ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda
cyane mu ngingo ya 53 shingiye ku itegeko akarongo 42 akarongo 1988 ryo kwa 27 kwakira 1988 nishyiraho interuro y'ibanze n'igitabo cya mbere cy'urwunge rw'amategeko boneza mu bantu cyane cyane mu ngingo yayo y'ijana 38 ategetse mu gihugu hose inkwano ni inyana cyangwa amafaranga atarenze 15,000 Nubu ngubu ntaga abantu bose none pite ubwo bafite nubu sinzi niba mu byumva ahubwo ndakwera nabandi inkwano ntago kwe kurenza 15,000 cyangwa inyana wakabije ariko itegeko n'iryo muri 88 uretse oya ryaravuguruwe ariko ntago byigeze bihinduka cyane hano ndarifite simfite n'amategeko nukuvuga nk'urugero urubyiruko rwinshi rufite ubwoba bwo kubaka sibyo kandi arabafite ubushobozi akabati se bizagenda gute nge rero nko kubwanye ngizanye ariko mpereye nko kuri Filipita aho byarenze rero ayo ngayo ubwo bakorewe ubwambuzi yeye o anagara ubwambuzi no kuvuga ababyeyi bamwe bagiye babifata nk'ubucuruzi kandi nimba mubizi neza Lilian Ishimwe rigenerwa umubyeyi iyi hari nabavugaga ngo kubera iki ngo wabo muhungu bo nta kintu bahabwa bo ntibareze nta kintu bahabwa niyo tugiye mu muco nyarwanda ufite ukuntu umuco nyarwanda nyine ubogami wabo w'umukobwa sibyo kandi batubwiye gutwara bakandamije nagaruka bakandamiza ikindi wibuke ko umuhungu ni ujya gusaba cyane ujya gusaba rero ufite no mu muco tuzi ugomba kuba ufite inzoga yo kuganiriraho ntabwo umukobwa ari wiza ariko guhakwaga abakobwa para babandi ngo inyana z'inka n'inyana z'ibiki n'ibiki numvaga rero ibyo tubyihore nta kibazo byo sinabyo nzakora ubu amata mama sana sabiri nk'igisigaro ariko urumva ko mu nkwani itegeko ntabwo ryubahirizwa iryo tegeko rigomba kubahirizwa umuntu bitora ninde rero umudepite ugera mu nteko akabivuga akabata urubyiruko hanze aha rufite ikibazo rwose abenshi niyo mpamvu batubaka ibyo bintu bikoroshywa bikanumva harya guterura n'icyaha guterura guterura wewe n'umukobwa kumvikana ukavuga ngo tukajyana tukabana umukobwa utari munsi y'imyaka uko leta y'u Rwanda ishishikariza abantu kubana byemewe n'amategeko oya ndabona se nyine iyo ari umuntu bitemewe n'amategeko urumva muwa mutakoze nyine ikibazo oya ntago bibarwa iyo ugiye kugira aho ubikoresha ntibibarwa ntibihabwa agaciro kuko ntibizwe imbere y'amategeko ingaruka zo zirimo ni nayo mpamvu leta yagiye igira na campaign zo gufasha abantu babanye badasezeranye kugira ngo basezerane boroherezwe icyo nabazaga ni bihanwa n'amategeko yago bihanwa Peter rero dore ibyo nzakora ukuvuga akarako karakantu kari gaciyemo ariko ntekereza ko abajene benshi kababangamira badakwiye kurenza 15 oya n'ubutoro uzatubariza impamvu abadepite bazi neza ko batuye itegeko reka bari honyorwa rero bimwe mu bintu ngiye nzakora cya mbere ni uguteza imbere imibereho myiza y'urubyiruko imibereho myiza nagenda mbisobanura hano kuri kabiri ni uguhanga guhanga udushya mu mirimo mu rubyiruko komba aha ngaha rero natuvuge nk'urugero nk'ubu ngubu dufite urubyiruko rushyashya rw'abantu bazatora bagera kuri 2,000,000 ngira ngo mwarabibonye iyo mubirebye neza abantu benshi bava mu cyaro baza gushaka imibereho hehe mu mujyi abo bantu baza iyo urebye neza bari mu zihe classe z'urubyiruko njyewe rero ikintu nzakora ni iki mu gihe naba ngiriwe icyizere nkatorwa nzakora ubuvugizi muri leta ubuvugizi nzakora ni ukugira ngo leta yagure ishoramari jya mwumva iyo leta ivuga ngo imijyi yunganira Kigali tuvuge nimba umuntu avuye Igicumbi cyangwa akava i Rubavu cyangwa akava Bugesera cyangwa Rulindo leta igomba kongera ishoramari rijya mu byaro tuvuge urugero hari nk'uruganda ruri i Bugesera hani Nyamata n'urugero nta ruganda ruhaba uruhari ruba ruguru kandi nabwo ntago nyine ni rumwe ntago ruri active wowe na nko mu karere kamwe hajyajyamo inganda zigera nko muri ebyiri iyo ni polisi leta ivuga barwemeza mirimo iyo babahaye icyo gihe leta ishobora no kubahutakanyira murabizi cyane mu rwego rwo kuborohereza nimba aho hantu hari abantu bafite akazi bagera mu gihumbi wa mubare w'abantu bazi i Kigali urumva utagabanuka si ugabanuka cyane icyo gihe abantu ahantu bari barakora kuko iyo baje i Kigali imirimo ikanga ni ahantu usanga abantu bajya muri izo nzoga pita yavugaga zikabije ubusambanyi bukabije kubera ko buriya umuntu utari bizi abona umwanya wo kujya mu bindi bintu kandi burya amafaranga yo kukuyobya ntiwayabura icya kabiri kuri iyo ngingo mu bijyanye no gutanga akazi
buri hari kintu abantu bajya bavugaho bakakigaruka ariko ntibagifatira umwanzuro nacyo mucyumve muri leta bajya bavuga ko urambe ku kazi bwavuyeho murabyemera ati ni mubyemera muri leta ntago bakisaba experience nyine mumbwire murabyemera ni mubyemera yarabaye kabisa yarabaye ariko iyo urebye neza bisigaye muri private sector cyangwa mu bigo by'abikorera yego mu bigo by'abikorera niyo yaba ari umushoferi barakubwira ngo agomba kuba afite urambe ku kazi none nk'aba bana barimo barangiza amasegonderi umwana yize tourisme ya prince wenda nko muri Rwanda ya abuza akazi kubera iki urambe ku kazi uburambe ku kazi buva mu kazi buriya nabikorera hagomba kubaho inteko igomba gukora ubuvugizi kiriya kintu kikavaho burundu mu gihe rero n'abantu kwaka ibyo bintu mbizi nziko byimo abantu benshi amahirwe buriya rega niyo abantu bakora ubizi neza biriya bintu byo kuvuga ngo nguyunguyu yaharaye uyu mwana kubera ko afite experience habaho competition hari akazi umwana kabisa w'izitangazamakuru butare kavuga turiya mwanya Peter arimo ndawukora icyo gihe Peter ntabwo yongera gukererwa ngo babungo muhe mushyiraho content ndaje ariko umva icyo gihe resi bari nini cyane uri gutanga ingero uri gutanga true stories ni ingero rwose wese gukora neza inshuro izina Peter rigarutse kuba ari ingero byose nabyemera ni cyane cyane yego urumva nkako kana abantu barakirengagiza bagora bibona ukabona amatangazo reba zino website zo yaho ugiye gushaka akazi ikintu cya mbere bashyiraho hasi ngo shyiramo imyirondoro muri CV yawe ugomba kwita uvuga imyaka umaze muri icyo kintu icyo kigomba kuvaho burundu rero icya mbere mainly ni uko leta ibanza kumva icyo kintu ishoramari rikajya mu cyaro icyo gihe rwose ahangaha uzasanga abajene batifuza kuva iwabo kubera icyo akazi aragafite kandi niba tubizi neza iyo umuntu ari mu cyaro arabiseka siko tubyemeranya icyo gihe kwiteza imbere biroroha ikindi ni ubuvugizi gukora ubuvugizi mu nteko njye n'abantowe bino bigo bya leta by'imari byigenga aho nahari ibyo bagiye bashyiraho nka za PTF ni byiza rwose zagiye zikora imishinga y'urubyiruko ariko ntago hajyaga habaho wenda guidance kugira ngo abantu bose bahage amahirwe bazajya bavuga ngo wenda umuntu urangije secondaire yego ufite umushinga utarengeje miliyoni eshatu kubera ko leta izaba imeze nka ku ruhande rumwe leta buriya nimba bavuga ngo leta n'umubyeyi yes niko bimeze leta n'umubyeyi icyo gihe none itegeko rizatorwa ikajya kwishingirwa bati wenda babu nimba atangiye tumuhaye wenda tugiye kumuhagararira agiye gusaba inguzanyo muri BK twe tugiye kumubera nk'ingwate icyo gihe baguha bakubera bivuga gute mu kinyarwanda cyiza abishingizi bakubera umwishingizi ariko niyo uhombye baricara mukongera mukiga nkaba se nihe bitagenze neza rero bitandukanye n'indi mishinga yagicaho icya gatatu nge nzakora mu buvugizi ari nacyo mfitemo imbaraga cyane mu gihe naba ntowe nabangiriye icyizere nkatorwa ni ugukora ubuvugizi ku bijyanye no kuzamuka kw'impano ndetse no guhabwa agaciro mu mpano ziri mu rubyiruko buri hari ikintu leta yakoze cyiza kandi dushima tunishimiye za mpano za babo zibonyose zamura nkaho yagiye yubaka ibigo bijyanye ngira ngo murabizi buri karere kagiramo ibigo bita yego centers bizamuramo impano z'urubyiruko cyane mu bindi bihugu byamaze gutera imbere tuyebye nko muri west nka Nigeria buriya iyo umuntu bafashe ministeri y'umuziki Peter arabizi cyangwa na Baba arabizi bobo muri parliament harimo umuntu uhagarariye art and music cyane buriya hari igihe mujya gushutinga mu Rwanda niza niba zantorera hari ukuntu kose ntiyaje uzasanga bataragufunga harya Abdara ashinzwe inde Abdara abahagarariye ministeri y'urubyiruko n'iterambere inafite ubuhanzi mu nshingano zayo oya ntabwo ifite ubuhanzi mu nshingano n'iterambere ry'ubuhanzi biriho ry'ubuhanzi ntabwo bikiri bya byo kuvuga ngo noneho turashaka umuntu rero uhagarariye iterambere ry'ubuhanzi mu nteko byonyine noneho ni ukuvuga mu rugero nkanye pa muri entertainment aho nk'abahanzi hari ajya gushutingira ahantu bakamubwira ngo ahantu ntagahemerewe kandi mu by'ukuri desires afite cyangwa kuza afite Chris hizi yakoze challenge ya jugumira erere kuri convention babyitere baramubwira ngo nayise urasimbuka inzira cyangwa kuri ntabwo narimbizwe ipanze karekare nasa ni wowe uzi kwisuzuma se kabandi basubiye inyuma yayo nkabona nta kintu cyishije mu maguru yawe kugira ngo ibyo bigo byose babyita bari abantu nyine bo biriya bigo bihagarariye urubyiruko mu turere cyangwa biteza imbere impano usangana n'amamezo de jeune ariko ntagahabwa bije
ku buryo n'impano zibonetse kugira ngo zizamuke buriya tutabeshye ati rahenda muri rusange ati ubugeni rero nge mu gihe nabangiriwe ikizene nkatorwa no gukora ubuvugizi ubuvugizi buteye gute kubera ko ngiye wari ibintu nabayemo mbamo buri munsi arizo nshuti zanjye duhoranamo nzi challenges ziba zihari cyangwa ibibazo biba bihari rero nko muri Nigeria no muri Kenya buriya muri parliament bafitemo umuntu uhagarariye ni umudepite ariko yes ahagarariye ubuhanzi n'urubyiruko bo bahita babihuriza hamwe no muri Tanzania ndumva hari bamwita professor uravuga professor Jay uhagarariye harimo umudepite mu rubyiruko nawe arimo ndi se wakoranye na active ariye yitwa Uganda Uganda naho arimo mwanafa mwana efe mwana ego no muri Uganda naho hari ngurugero leta igomba kuzamura leta igomba kongera ishoramari kugira ngo abo bantu bafite izo mpano zikure uko abaho leta igomba kubaha agaciro rero mbuzizi na nawe nabahise yumva urwego abiteretseho kwihangana byamunaniye mwanafa buriya impano ni iy'umuntu ariko ntago ari wigirira akamaro nimba Filipita aririmba abantu bakishima agacuranga urumva ni ibintu bimurimo ariko bigirira n'abandi akamaro kandi buriya ati muri rusange ni nzizi gufasha guhindura sosiyete sa ariko uraza kunyemerera mbeho umunyamakuru gatoya nku challenging kandi nta kibazo nibyo n'umuntu uri guhatanira kuyobora kandi buraba byiza ku challenge wagiye se nka kimukubariza ndanze twagiye ubona dufite ubuhanzi mu Rwanda dufite n'ababukora dufite abaririmbyi abanyarwenya aba bantu bose ubona ikibazo industry ya entertainment mu Rwanda ifite no kuvuga ngo ni impano zitarazamuka cyangwa nuko nibihari bitaraba utilized ibitarabyazwa umusaruro kuri maximum level no kuvuga ngo ntawe nk'umuntu urukwiyamamariza kuba umudepite kandi wanabaye mu gisata cy'inyuma ubona ikibazo dufite ari uko hari abatarazamuka cyangwa n'abazamutse ntago birabyazwa umusaruro kuko uyu munsi niba dufite umuhanzi utarya gatatu ku munsi utabona amagi yo muri studio irakora buye hahandi n'umunyamakuru ajya ahantu akigamba akavuga ati ngewe uriya naramufashije inkuru mutara dore mwageze naho musigaye muzana inyandiko za ribo amuganira niko kuri noneze ntiwabonye ejo kutamenya ko umuntu arya gatatu ni ukuri akabikubwira regari igihugu inshuti n'umuntu kwanza kurya gatatu ku munsi bishobora kuba bitari na health bishobora kuba atari na byiza apana mu burayi right biterwa n'umuntu nta kibazo urasa ukuntu icyo ndi gushaka urasa ukuntu niki baba ukuntu yivugi sa aba hari biterwa n'umuntu hari ingamba ubwo uvuga ati biterwa n'ibyarya kwe kuba zitwishyura ariko mu Rwanda ntagure uturere ijipo zo kuzibyaza hasa tarya gatatu ku munsi byo bimenye gute yaba za Facebook, Instagram, YouTube hose bidusaba kubeshya location kugira twinjize amafaranga. Icyo ni icyambere. Icyakabiri ntidufite shows nyinshi zigaragaza nyine zigaragara ku buryo zinjiza ayo mafaranga. Nuvuga ngo ugendeye kuri zengere zose. Urabona ikibazo ari uko hari abatarazamuka cyane abahari icyo nimba urakoze cyane ku kibazo cyiza. Wende cyiza nuko twese turi hano n'abatabisobanukiwe cyane ariko kumva murongo biganamo ntabwo ikibazo ari ukuvuga ngo abantu batarazamuka ahubwo abazamutse bameze gute nyine nicyo kintu nzaba nibandaho icyo mwita kuzamuka cyo ni iki gute umuhanzi wazamutse nabyo mujye mubitekereza wazamutse aba ari umeze ate ok urakoze cyane umuntu wazamutse tuvuge nk'urugero muziki mugiramo aba underground sibyo ntabwo kuzamuka ari ukuvuga ngo views ngiki ngo wagize miliyoni ni ukwizererwamo ndabisobanura gute tuvuge Peter nk'ubu afite ibintu yamamaza by'ama interior design I'm sorry kubivuga se byo nta kibazo akurangana no mu bantu bizewe umunyuze ushaka kuva ina bita wirukana iriya kampani se iriya ya Trust World Paint bariya bara designing umuntu wizerewemo igikoni inkuta baterambara branding iroroshye interior design umusanakura mu byiciro bigiye bitandukanye Trust World Paint cyangwa umunyempano hari uko umuntu yari azi gushushanya agatangira acuruza ama portrait ku muhanda no kuba afite noneho amagareri sibyo uwo muntu aba yaragize gute aba yarazamutse nyine barazamuye yes n'urwego rw'imikorere rwa rwarazamutse nawe bakorana rero
nabahanze tekereza ko ruko nguko yabimeze cyangwa muri art muri rusange kwa ati nini hati ni si comedy gusa so muziki harimo ubugeni nabira byose muzi eh ni ibintu binini rero nyacyo ndebaho leta igomba gushishikariza abashoramari buri leta ifite imbaraga reka kwa ati nka pita uribuka to yakoreye muri Europe silent disco kandi eh yari nini nge narayirebaga yari nini buri ikintu cyose kitabereye iwanyu Nagira nibutse abantu bari cyane. Nje nshaka kuzakoramo ubuvugizi. Bira bigo by'urubyiruko nubwo bishyirwaho. Ntago bifite bije rwose. Ntangengo y'imari bihari. Ere ingengo y'imari igomba kongerwamo. Kuko ubuhanzi tutabeshye. Turebye nka Nigeria n'injoro Bana Boy yakoreye muri London Stadium yabonye abantu bagera mu 80,000. Abantu 80,000 kumutumira kutumuze nani Kigali ngirango bigeze kuri miliyari 2. Probably. Eh ni miliyari 2 Peter siko bimeze? Sibari azazara? Eh nyina ariko kumutumira. Ngo njanumva guye batamwemere kwinjirana urumogi ataza. Urumogi n'indi kese tuyireke. Tavuga buryo Imana. Kandi mu Rwanda rukaba rubujijwe. Eh Imana iracuruza cyane. Cyari ko ufite cyangwa cyamuganga. Impano. Esa rukura ko barucuruza batemewe. Icyo kibazo reka nyiganireho na babu. Ngiye na babu twenyene mu dushyireho twenyene tujya kare twikore. Kuki by'urumogi wabiganire na Danisi? Biganire bro. Ariko babu banza namugore. Nose ninjye usana rwose. Oya ntago mvuze ko musa. Urabona nsa. Kandi hari impamvu ngewe mbivuze inakomeye cyane y'inyungu muri iki kiganiro cyacu. Sawa twagiye. Kwese ko batadukira aho twenyene. Neza rushyira aho twenyene gute. Rega nago. Birashoboka. Ngiye bankiremo ngiye nubibone se. Ntarivi. Ngiye munyishyirire mu ngiye. Ubivugeho. Ubwo mu gihe bataradushyira nabo kugira ngo sibyo. Vugana na Peter kubyerekeranye ibyo by'urumogi. Samba reka nkubwire akantu nge nkwitumire nk'umudepute wa Mugani kuri intumwa yaro. Uzabura intumwa yaro Rwanda n'uwa mukutowe, sibyo? Abahanzi ku kibazo cy'abahanzi by'umwihariko. Urabona umuntu ukora business isanzwe akagura ubutaka, tuvuga afite business. Ashobora kuyitangamo ingwate bakaba bamuhereza amafaranga yo kwagura ibikorwa bye. Ariko umuhanzi nka Bruce Melody cyangwa se Phil Peter cyangwa se nundi sibyo abafite ibihangano ariko akaba atabikoresha ngo nabyo biba umutungo abe yahabwa amafaranga ngewe reka nkwitumire nkuhere igitekerezo uzavuganira abahanzi kugira ngo indirimbo y'umuhanzi yifatwe nka property ariko ubwo yatowe naramukatowe sibyo ibe property nimba ndi umuhanzi ufite indirimbo eshanu buri indirimbo narayitanze ikintu ushaka kuvuga ubwo cyo kuvuga ngo iyo ndirimbo yijyane ba Miden cyane uriwo mugabo ushaka sibyo se kuko nayishoyeho miliyoni eshanu ni property urakoze icyo kintu kintu okay wajije ikibazo cyiza banki yazayimaze iki kandi n'igitekerezo cyiza ariko ikintu nge numva leta wenda yakora ariko ubu ngo mureba nk'abaforowazi mfite sinabajyana muri banki cyane nka banki ikambwira tuwe tugiye kugwa miliyoni 10 yego buri munsi uzashyira itangazo ryacu urumva cyane ujuna twishura wenda inyungu ugasanga bari wamamariza ubyutse ugasanga Instagram yibwe ni nkuko atanga ingwate y'inzu ugasanga mu gitondo yahi eh okay hari ibintu hari ibyo cyane uko byambara imitungo itimuka siranse se ntago yakavaringa nibyo bya Instagram byose babipanze babo hari reality ntago ya social media barayipika ariko umutungo mu byo urenge ni nk'indirimbo wewe ikintu numva wenda uri muravuga tuvuga urugero nk'umuhanzi uzajya ukora wenda nk'uru reka tuvuge zubi comedy amakomedi yose mwakoze yego turi guteze nk'imbere wenda ubuhanzi sibyo cyane cyane ejo bundi mwumvishe his excellence nk'umuhanzi ushaka gufata amafaranga wenda inama namugira yego president ejo bundi yarimo avuga ku kibazo kijyanye n'uko n'abantu batagikoresha ururimi rwacu rugenda rucika sibyo ugasanga tuvuge nk'urugero ukoze album we Phil Peter akaba ati Phil Peter featuring Rumaga Jules Sentore na Masamba. Eh, yongeye abari gakondo kabisa. Sinzi nimo byo. Yego. Akaba ari gakondo kabango ngiyewe. Iyi album uyita umuzingo wanje. Kabango uno muzingo wanje. Ikinyarwanda si album si umuzingo. Uyu muzingo. Uno muzingo wanje. Uzibanda mu kuvuga ibyiza nyaburanga. Indirimbo ya mbere wakoranye na Masamba kaje uvuga ibyiza byahuye. Ya kabiri ukavuga ibyiza biri bugesera. Kandi kabere indirimbo nziza. Kandi nkabambaye tuyisenge kandi. Ariko sezo. Wumve. Ntabwo turi kuguhindura buri umuhanzi umuhanzi ntabwo ari umuhanzi ku giti cye shura mubereho igihugu buri Nigeria hari abantu bayimenye kubera Bana Boy kubera ba Tubaba kubera ba P Square n'umutekano buriya bimwe mu gice kigize ubukerarugendo n'ubuhanzi twebwe perezida wacu arihagije
nibakomeze bamutumenyereho. Oya, bagomba no kutumenya natwe. None se tuvuga urugero. Nyine bamumenye bakamenya n'u Rwanda ntibaba batumenye natwe. Nese Peter, uziko indirimbo yawe ishobora kurangira? Wewe natuvuge wenda abaye ubufatanya gatya. Nta kimariye nibyo bashaka. Uretse banze ngo. Oya. Ushobora gushyiraho wenda hakaba amasezerano hagati ya RDB na ministeri ireberera inyungu z'abahanzi. Sibyo? Aba ngo umuhanzi uzajya usohora indirimbo. Ikaba irimo ibyiza bitaka u Rwanda kuko hari batajya babitanga. Uretse wumve nyine muri RDB harimo ishami rya tembera u Rwanda kugira ngo murarizi naryo. Bakavuga ngo bazajya gufinansa wenda 100,000. Iyo yaba ari diro mbi. Yaba ari diro nziza. Yaba ari diro mbi. None si ibyo bintu umuntu ari mu nteka akabivuga abantu bakabyumva bakabishyira mu nyurabwenge. Buriya nshobora kurinda indirimbo ya Filipita ndi nko muri za Zambia nkahita nifuza kugera mu Rwanda. Bitewe n'amashoro cyane ko abanyafrika benshi aribo basura iyo Rwanda. Yes. Niyo mpamvu rero abanyempano muri iyo art wayishoyemo uba washoye mu bukungu budashira. Kubera ko leta igomba no kubyumvika bya understandinga cyane. Kuko impano hagora kuyifasha nyine impano irirera ubundi. Siko tubyemezanye. Buri ushobora kumfasha ukankora album imwe ya kabiri nkubaka inzu. Njya mubibona mu bindi bihugu umuntu ashobora gukora indirimbo imwe yaba mega hit akubaka inzu nziza ariko nawe nahi wacu birakunda ryo ukora hit ukajya umwera ubuntu niki ne sansa bavugaga uramwishyira ni sansa modo kukagwe rero ikintu ratababu ni wanyumvaga ikintu nje nshaka kwibandaho cyane bijyanye no kuzamura impano hagomba kubakwa ibyo bigo kabi hari kindi kigitekerezo nari mfite. Yego. Bona buri abahanzi ntanu bagira bakorera tutabeshya. Buri arena. Arena pe ni inzu nziza y'imyidagaduro ariko buri arena nimo umbyitegereza neza. Ku ruhande runini buriya yagenewe imikino. Na structure y'ikuntu yubatse. N'ukuntu ihenze. Ariko tubari uyu munsi nka Kigali wenda twagiye tuzikoreramo tunazikoreramo. Peter arabizi na babo. Ushobora gusanga wishyuye nka miliyoni enye. Ukinjiza nka miliyoni umunani. Abantu ntabwo arazamo sound. Abantu ntabwo arazamo bakoze protocol. Abantu ntabwo arazamo wagukoreye right. Kwishyura n'abagufashije. Eh, ngira ngo uri murabyumva neza. Ariko tuvuge nk'urugero igitekerezo nari mfite. Nuko muri buri ntara nibura. Leta igomba kubakayo amahoro matoya. Ahora ubwo wenda wamfasha kwisa. Amasare. Sare ndumva rutuno duto. Nzumbera byombi. Aya nzumbera byombi ka. Nzumbera byombi ni sare polivalente. Ni sare polivalente. Ni sare polivalente ni zimwe zo mu mirenge. Muri nzumbera byombi. Mu ntara zacu dufite zose. Leta mu gihe nagirwa icyerezere nkatorwa. Kugira ngo ubwo buhanzi bukure nuko hari abantu bagomba kugaragarizwa. Leta ikanongera igatera inkunga bino bigo byigenga. Yego. Kabwira ati wenda tuvuge nk'urugero Plan Rwanda uzajya uzenguruka mu gihugu umuntu wabaye wa mbere mu kuririmba uzajya umuhemba miliyoni 30,000,000 y'amafaranga agira icyo akumarira. Uwo muntu ahita ahabwa abamukurikirana. Muri iyo umuntu ari muto agomba kugira abandi bantu bareberera inyungu ziwe kugira ngo murabibona no hanze mu bihugu biteye imbere. Rero muri ibyo bigo hazaba harimo abakoci leta ihemba abantu nyine abatoza umuntu ukora akabati babu ashoboye gushushanya ati ariko ziri muri uru rwego. Uyu muntu yaririmba ariko ntiyaririmba sakira. Uyu muntu ari muri style rwose ya gospel. Nyine uwo muntu agahabwa mentorship. Rero ibyo namubwiye ikintu ashoboye acyumvisha atinze koko. Kwiruka se. Oy. Ariko we. Ukubita inyundo. Nikomba. Nitwaza kintu ubu. Nase Peter ibyo bintu urumva bitagira resilience. Ibyo bintu byari byiza. Nari ngiye kukubaza icyo kugarura publicity kuri YouTube nuko ari. Nacyo icyo naracyanze. Uko ari muko yatubwiye ko azagikemura nyine. Dore ngakano narakanditse. Ubu ngubu nagafite rwose. Narenda ko nabayikoresha. Ahubwo se umuntu uzatora samaza. Kuvuga urugero. Ufite n'umukono mwiza. Kandi abandi ntibabona. Urugero hano ku kintu kijyanye na YouTube wenda kugira tugisobanura abantu bacyumve. Nanjye ndayikoresha mwese murazifite. Ngo ni nayo mpamvu wabiretse bya comedy. Oya. Wabonye nta kinjira rwose twa abantu babireba. Ntabwo nigeze mbereka ariko. Buriya ste bayakuyeho. Nzaba umudepite ukuntu bimeze. Comedy ni science. Kabisa. Ni art. Eh buriya comedy wayikoresha uhindura abantu. Cyane. None se dukinye tukaje dukora nk'ama campaign bya bintu Peter yavugaga by'urubyiruko rusinda. Ariko nabikora sinabonye ministeri w'ubuzima aga publicity akikorera. Oya, si we gusingira. Sabese. Ariko tuzi umuntu wabaga muzima ari ngurugero se. Namwe. Amoriki yabaga mu nteko kandi yari député. Sikinaga mu runana se. Buriya nako kuba député ari
ari akazi katuma udakora indi mirimo cyane ko hari igihe usamuterana gake gashoboka arya kinaga ari kideyo yego rwose kideyo ndumva ari ryo zi ariko kuba kubuhagaye urugero babo nka muri comedy ni science ushobora gukina comedy tugaragaza ikibazo kiri mu rubyiruko cyo kunywa kunywa wenda ibiyobyabwenge twa izo campaigns azenguruka hano si mu gihugu cyo giye iyo muri kubikina abantu babazi babazi nk'abantu bareberaho biroroha ibaze nawe ubonye Philipita ari muri sketch arimo arakina ari umuntu w'ikirara sibyo babu baba arimo arakina ari mu commissioner oya ari pastor uri ko oya ariko avuze ibyo akora ibiki oya wenda ukavuga arimo nko kwiruka ufite n'umutoza ariko ari gutera ibipfunsi urumva ibyo bintu izo campaigns zizagira kandi keraza abagabo babo usanga sida pita kiga secondaire habaga ibintu bita sida usanga sida pita kiga secondaire ubabwire habaga ibintu ariko bavuze ko ingotago z'inyanduje arayivuga kiganiro habaga ibintu bita sinigurisha ndabyo ndabizi bya sinigurisha pita rwose yagwire bamwanduje sida arayivuga mu kigo baboranjije secondaire rya 2014 warayize se mutoye sinigurisha ntago bizi cyane babo warayize narayise ngenda sida se Nakiri urugara kuriya secondaire na yagiye ngo ayize urumva yari campaign yari remera ariko ndayizi ndayizi n'utare kuri kaminuza yari ari cyapa cy'umukobwa rero campaign rwose zakora rero back to the topic nkuba ari kibazo nanditse yuvuga ibibazo bubamo nyine you talk from experience mu myaka yashize mbere ya corona muri abantu bari kuri YouTube barabizi habaga amafaranga menshi cyane cyane okay ntabwo yari menshi bitewe nuko bose ntabwo binjizaga mu byiciro bimwe ariko yari amafaranga rwose wanabaje nibanezerewe yewe ikintu cyambwiye ko amafaranga kuri YouTube yagabanutse ari inshuti yange yajyaga ingurira akantu rwose nase umvaga azajya muhora nkugurira none udore yamwe yamamo urumva urumva nk'urugero akambwiye ati na publicity mbere impamvu amafaranga yinjiraga Peter we niyo watunze YouTube mbere aradufasha habaga icyo bita ads ads bwari ubutumwa bwamamaza nimba wari uri kuri reba zubi comedy warimo wirebera kiramani warimo reba nyakso warimo reba mitsutsu uri muri bagenzi ahicyo giye ntabwo yari ihari sibyo hahitaga hazamo aka ads ukabona we nango University of Ottawa University yo muri Canada ikayitizamo igacamo iyo yacagamo twebwe buri abuntu nibwo bwatwinjirizaga iyo warindiraga ukabureba none washobora gusanga video y'iminota 30 hacemo nk'ads zinga Peter minota 30 ni nawe wabigeraga rinshi eh wazishyiraga muri kwa prodding eh warabizi to add black n'uduki twagera rero kuva icyo gihe basigaye bafata 40 ingahe byinjiye ku bantu nyine bafite YouTube ziri roko zikoreramo hano basigaye bafata 40 yego basigaye bafata 40% amafaranga 40% ni amafaranga menshi tubare nimba yari miliyoni bari gufata urugero izigize kuba nta publicity zizaho n'umuntu bagakoraho n'umusoro views zo mu Rwanda ntabwo zikibara views zo mu Rwanda buriya abantu bareba urira n'umuntu mu munyaka abwira ati sha kuno nirirwa nkureba banza ari ngikugurira iyo modoka pita mu byukuri ntago muhakanira kubera ko ni igitekerezo afite kandi rwose ntakuna batagize urumva akureba yaguza amamega yes agura amega kugira ngo akurebe ariko mu byukuri ntago views zo mu Rwanda zibara rero no gukora ubuvugizi kubera ko publicity bazikuyeho yego gukora ubuvugizi ubuvugizi mugena abangira icyizere nkatorwa kwa konzi icyo kibazo kiri mu buhanzi ubuhanzi yo no kuzicana nabo niyo yaba ari minota 5 bakakubwira hari hangire wenda ntarebyemo Peter akambwira ati wareba no kuri ibi baba akambwira kugera kuri ibi icyo gihe ujya kuvuga ibintu ubamo uzi iby'abantu muri kumwe cyane ikoma ariko icyo cya YouTube hagomba kuba ubufatanye hagati ya leta na RDB n'umuvugizi wa guverinoma yacu ari we umuvugizi wungirije kuko ubanza numva ari Yolande Makoro sibyo icyo gihe Google barayandikira kuko Google niyigenga imikorere yacu ya YouTube cyangwa aba YouTubers kuko niba umuntu yarindizaga miliyoni akaba yisigaye yinjiza nk'ibihumbi 400 kandi the pass cyangwa uko ubuzima bugenda buhenda ntabwo byigeze bigabanuka ibyariyongeye urumva ni ikibazo gikomeye kibanza ikibazo gikomeye ngira ngo n'imigabo n'imigambi yawe twayumvishe ni ibintu bisobanutse cyane ahubwo turimo tugenda tugana ku musozo cyane kubwo abantu bahagarariye urubyiruko muri izo nzego z'ibanze bazabatora babyumvishe inspiration yo kumva ushaka kubahagararira urubyiruko mbese ubwo kajya no muri iyo myanya y'ubuyobozi ubu ni ibintu hoze utekereza kuzaba umuyobozi cyarakugwiririye byaje vuba byageze gute kugira ngo wumve muri komedi
kuva muri kabi wikava nuje no ego muri kuza bahuza comedy n'ubuyobozi cyane ko wanize bagakwiye no kubukora akazi kaguhemberega masters harya wayize mu biki international relation ako ndi gusoza na muri muri nose development study muri yerika ubwo uri gukora na masters ya kabiri se ko mbonye uri muto ntago ndi mutoyi umuntu wese ufite inshingano nyine ziragukuza ugakura ibyo byose warabyizera yego rwose ugiye kugira masters ya kabiri nakuvuga ahubwo ntekereza ko mu kwa 11 nzaba nasoje bizabyarangiye ubwo ni wowe mu depute dukeneye ndashize nahoze kubwira so rero wari umbaza kuki ubwo harya ngo masters ubwo twavuga ati byaje bite muri development study development studies yes okay urumba ni international relation ari maragana hanya byaje bite sawa cyane ubundi njyewe ndumujene nivuze ndumujene kiringarago nk'abandi bose hagati y'imyaka 20 na 30 ndi muri aho ngaho muri iyo class ariko ngo bugarago ngo ntabwo mukiri inshuti mvuka i Bugesera niho mu rugo ahantu bita kuruhangira ngo murahazi mvuye kuruhuha mu rugo baza kwimukira i Nyamata wenda currently mu rugo navuga ngo ni Nyamata ariko ahantu mvuka rwose Nyamata ariko mva bagiye mu rugo njyewe naraje guhura na ba Peter batwigisha uko mahada ajyamo Peter niwe muntu watorurije YouTube ubwa mbere ubundi YouTube abandi baziboruzaga nko muri Amerika murabizi Canada Peter abanza muri Zimbabwe ukwezi kwa mbere duhembwa 100,000 ariho video nka 40 abantu barahamagara ati se uba aruye he ndavuga ati Peter yadushyize Zambia mwebwe muri Zimbabwe mwabonaga hari abanyamurenge oya ariko ntago aribo batureba ntago aribo batureba gusa turebwa n'ingeri zose nawe se babu ntarewa komedi ko ari byo mwivugiraga we niwe wazirebaga se we ntago wazirebaga guteza imbere abantu dukora Peter n'umumetisi n'umunyamurenge uvanze n'umunyamurenge ntago nzi ko njyewe nduhariya mu minembwe nta kintu bitwaye rwose rero inspiration yanyu yavuye wenda ntabwo CV yanjye nigeze nishyira muri media ariko reka nk'abashare ngiye kuva nyine mutoya ndi umurundi shaho umushamba ikindi cyuri cyo rwose kuva nkiri mutoya kuva nkiri mutoya njye wahantu dutuye abantu barabizi nige nkiri n'umwana byari ibintu nkunda rwose muni number 1 nakundaga acting n'organiza gutumizwa tu event ku mirenge bundi amafaranga mu mirenge nge batanga niyo amafaranga yabagara yanjye buriye organiza ikintu twaba wenda tuzakina kuri sije yo kurwanya ibiyobyabwenge basosiyere bakaduha amafaranga yabagara bije nkeya ariko tukayikoresha neza buranya bitanga twarakinanaga muri iyo myaka yose twabaga turi kumwe so rero biza muri politike kera nahagarariye abana cyangwa muri bukabaga amatora y'abana bagarariye abandi mu mirenge nahagarariye abana rero mu murenge wacu biza gutyo nyuma ntangiye kaminuza urumva umuntu nibwo batangiye gukura nari mfite club nayo buraga abantu twiganye muri kwivuga hari ikibazo muri Mount Kenya abagamo leadership club rwose nubwo twabaga mba muri Zubi nabaga ndimo kenshi no mu bantu banzi mu busanzwe ngiye nkurikira politiki bya hafi rwose iyo ndi mu muhanda iyo ndi hehe gahunda za leta politiki mpuzamahanga mba mbikurikirira hafi ariko icyo naje gukora muri 2016 2016 ahantu mvuka njye ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kwiga garidiyene hari nabo duhuje icyo kibazo rwose kandi bari hano bambaye neza utanabikekaho kandi kutiga garidiyene ntibituma utaba wayize kuko zira ndirimba abana bigaga wanaziririmba ukuze ukaka mu rwego rwo kwiruhura ntabwo nigeze niga garidiyene no turangije muri secondaire kuko habagaho izo nama zo mu karere nkazijyamo ku nama nkuru z'igihugu zose nyine ibintu byarebaga abana nabaga ndiyo rwose none igihe kiragera ntangira gukura icyo naba narakoze ntabwo njye nigeze nkora mu nzego za leta ngo nahagarariye urubyiruko mu karere nabaye muri icyo gihe muri cycle yo guhagararira abana batoya ariko nkuze ntabwo CV yanjye nigeze nyivuga ariko nagiye nkora ibikorwa byinshi byagiye bigira agaciro cyangwa bigira akamaro abantu twari duturanye aho hantu Bugesera mvuka twaje gushinga garidiyene garidiyene rwose nasari nziza tuyishinga mbifashijwemo n'umubyeyi wanjye mbyara papa hamwe atari ka hantu twashinga ishuri turarishinga garidiyene ibaho bravo guta amahirwe nabuze yego abantu dushinga garidiyene nayigishijemo
cyagiye mu mutegereje amarezilita nigishijemo turayitangira twatangiranye abana bagera muri batandatu ariko tension ntabwo twashakaga amafaranga twe twatangiye abantu bagomba kwiga kubuntu ariko bagomba kwiga kubu twatangiranye n'igikorwa cyiza cyane cyo gufasha abantu babyariye iwabo ariko bagatega inda mu gihe cyo hari abangavu ngira ngo murabisobanukiwe nyine bakiri babana batujuje imyaka y'ubukure abo bantu nibo twafashe tubashyira muri icyo kigo wenda abantu badukurikiye bari Bugesera barabizi ni ibintu nyine biri mu kuri rwose tari bya bintu umuntu avuga atakoze abo bantu abana babo bigiraga ubuntu tukabagaburira na kariyeri amafaranga yanjye wenda dukeya ntago nigeze mbona menshi cyangwa n'ubusimbo na menshi ariko kimwe cya kabiri cyanjye niho kijya rwose iracyariho iryo shuri irirahari ndaza gukomeza nkubwiye kwaje gukomeza ubu mushinga munini 2019 turaguka cyane muri corona tuza kugenda dushaka abandi bafatanyabikorwa ubwo urumva ni njye founder ni nanjye waba guha represent iryo shuri iri mu karere ka Bugesera abana bigira ubuntu uyu munsi tumaze gusohora abana bagera muri 600 abana 600 akarere karabizi meya yaradusuye nyine barabizi ku buryo umuntu yaje akansanga kuri tele ntabwo sinzi naza kugushyira ngo udufoto kazabishyiramo wenda turi nko mu activity yabyo ba mama wabo twarabafashe kuko ari abantu babakiri batoya nabo nyine bahohotewe ugasanga ari abahohotewe barabyara baramushutse twarabafashe turavuga aba bantu nubwo babyaye bakabyarira iwabo bakwiga umwuga turabafata bigana n'abana babo oya ntabwo bigana n'abana babo twashyizeho proje yo kubigisha kudoda abandi tubigisha gusuka kugira ngo abafite umwuga azi ube wamugirira agaciro mu gihe wa mwana we ari mu rugo ntabe yajya gusabiriza cyangwa yabe yasubira mu bindi bintu bibi byatuma yakongera kubyara undi mwana wa kabiri twabigishije imashini njye ntabwo amafaranga yanjye nigeze nyagura ibibanza rwose abantu barabizi cyangwa nyafate nshaka kuyabamo cyane nyine nashatse njye muri njyewe ngiramo ikintu cyo gufasha ntabwo no kuba depite tubwizanyije ukuri depite ahembwa ngahe Peter ku kwezi nta makuru mfite oya wabimenya uri umwintelektuweli ahembwa ngahe generalist tubwira ahubwo oya generalist wenda njye navuga nka 700 ongeraho gake nka 900 mberuka cyakora niba batarabivuguruye umushahara wari nk'imwe na 200 Peter numva ari hafi y'ukuri tubizi neza nko kuri YouTube nuko abantu benshi batabivuga cyangwa buzima bwa entertainment miliyoni imwe na 200 ntago nzi uko abantu binjiza nanjye ntago ndi buvuge ngo ninjiza gutya ariko kuri YouTube ni amafaranga aboneka rwose sibyo nawe urabizi uri kumva kuri YouTube ko numva bakize we uri kumva nka Peter yavuga ngo nka Peter hari igihe twajyaga duhurira muri banki ntabona afite imifuka ine oya nka si umuntu ahinga ubunyobwa uri kumva bivuze iki oya arabizi ibintu mvuga arabizi ntiyigeze ntabwo njyewe ikindimo ari ukuvuga ngo njyene nicare muri biya ngo abantu bose nambuye bantangire uri kumva babu ikintu kindimo ni umusaza kureba ibibazo biri mu rubyiruko abantu bagenzi banyu ese nkoze ubuvugizi nibura byakemuka ubundi niyo umuntu ari umuyobozi ari umuntu wanyu mumuzi murahura ukavuga ati ariko sa hari ikibazo kimeze gutya ko mutarimo mukivugaho ariko no kuburaho barize ibintu ubwabyo nuko nyine ubuvugizi buratinda okay babikora neza n'abandi basanzwe ariko ubuvugizi buratinda rero icyo kigo niho hantu nagiye nshyira imbaraga zanjye mfatanyije n'abo bantu bandi baje ku muryango muri n'abantu bagenda batujoininga twari abantu babiri ubu tugeze ku bantu bagera muri 600 ubu mwaka utaha twamaze kugura ubutaka turateganya kubaka ishuri rya primaire urumva twigishaga abana muri nursery 1 nursery 2 bakahita bajya ku bindi bigo urumva utakaza umwimerere yego rero turatekereza kubaka ikigo kinini icyo kigo kizaba kirimo igice kimwe kizajya gifasha abo babyeyi babyariye abo bana b'abakobwa babyariye iwabo bafite abantu bakurikirana bakanabaganiriza mu buzima bwa buri munsi dufite abantu babiri bashinzwe kubaganiriza kaza akagusura akakugenderera kugira nimba aribwo bikiba ihangane nyine akakwigisha turabafitemo abantu bameze nk'abasikoroge muri uwo muryango wacu rero uwo muryango rwose ni njye ko founder ntabwo abantu bari babizi garideni yitwa Gasaro Nursery School twabonye ibyangombwa ejo bundi muri leta muri RGB ubu ngubu byahise bibamo fondasiyo nini cyane nimba naratekereje ikintu nk'icyo ngicyo nkagikora bifashijwemo n'umubyeyi wanjye umbyara yasapotinze idea nari mfite ariko urumva iyo ntagira idea nta kintu twari gukora ubu iwacu rero mu murenge wacu harimo garidiyene nziza urumva mu gihe twaba tubonye iyo primaire
umwaka utatu kayubaka byaba ari binini. So rero ibikorwa byo gukora ubuvugizi ni ibintu nzi. Ni ibintu maze migi. Yego ni ibintu mbayemo rwose. Amashingo kacyane kabisa. Samuel ka tumushimire cyane. Rurema ngira ngo tuzakomeza no kugenda turaganira nawe. Yego. Ucishamo ubutumwa abantu babagiye batwandikira. Ukazi musomera zitari zibibaza ariko. Yego. Uyu nguye yanditse ngo Isibo TV mbanje kubasuhuza amazina yange nitwa Ndayizeye Ezekiel. Philip Peter na bagenzi bawe ndabakunda cyane. Ndagira ngo ntange igitekerezo murabona urubyiruko rwinshi rurimo rurangiza amashuri ariko kubona capital ngo rutangire gukora bikaba ikibazo. Ndagira ngo uwo mujene azatuvugane nagera mu nteko nk'uko umuntu atanga icyangombwa cy'ubutaka agahambwa inguzanyo kuri banki bakamuha credit agakora icyiteza imbere yamara kwishyura bakamusubiza icyangombwa cye azatuvuganire tujye tujyana diplome muri banki baduha amafaranga tuyakoreshe twishyure neza nidusoza kwishyura abayobozi baragwa bazayidusubize icyo ni igitekerezo wenda ntago ari bugisubiriza angaha nyumva ariko kiranoroshye ntago urubyiruko rukenye ari urubyiruko rwize gusa tugomba kureba mu mpande zose iyo diplome wowe nimba ariyo wagaragaza hari undi muntu utaragiriwe amahirwe yo gukomeza ishuri sibyo ari nacyo kintu muri proje yanjye wenda nuko twaganiriye buriya igihe cyo gutanga manifeste twe ni guhera ku itariki ebyiri ubwo ni umusibejo nibwo tuzatangira kubikora umushinga ukaba urambuye nari narimaze iminsi mu zindi proje hanze ariko nk'icyo kintu ahubwo wenda nk'urubyiruko rurangiza hari ikindi kintu narebyeho hari guteza imbere biriya bigo by'imyuga cyangwa ubumenyingiro nyine tuvuga urugero abiga muri TVET bisaba kugenda ukiga imyaka itatu ariko hari ibigo leta none igomba kongera igashyiramo imbaraga by'amavitisi nyira murabizi zino vocation centers muri project yanjye nanjye nazikozeho bivuze ko muri ibura muri buri murenge tugomba kugiramo vocation center ebyiri icyo gihe ushobora kurangiza kwiga tourism buriya kumva ariko ukareba market yarwo bati njye nakwiga gusudira amezi atandatu njyewe nakwiga kogosha amezi atandatu izo vocation centers mugihe zizaba zihari ikibazo cy'ubushomeri kizagabanuka ikindi cya kabiri narebyeho urabona nk'urubyiruko rurangiza muri rwarize ku nguzanyo Peter wenda sinzi na wize ku nguzanyo watangiye kwishyura hariho ikigo cyitwa SFAR watangiye kwishyura ko hishyura abakora senge nkaba ntahembwa abantu barangije nk'ibutare Peter umuvugizi ngomba gukora urabona bararangiza babo umuntu ukirangiza kaminuza ntabwo aba ari insitara ushobora kuhita ubona akazi k'ibihumbi magana atanu cyangwa ibihumbi magana ane ariko mu by'ukuri leta igomba gutanga igihe nk'uko mubizi iyo ufunguye kampani Rodrigue muri RDB baguye igihe kingana gute amasaha atandatu oya imyaka ibiri yo kubukora batakubaza ikintu kijyanye n'iki n'imisoro nkumva hagati ya REB hagomba ko na Minedike wenda kubera ko umuntu arangiza muri kaminuza ko banca amande bahereye ku munsi wa mbere nyandikisha ibintu byo gufunga konti bahereye ku munsi wa mbere nk'ifungura ariko ubu kampani yawe icuruza ubu na babu ni siyo kampani yawe icuruza amagambo uretse hano hari ikindi mfite umva babu njyewe impamvu ushaka gukora ubuvugizi abantu bo mu makaminuza ntabwo baba bakiyubatse leta igomba kugira nyine igihe ngenwa cyangwa giteganyijwe bagomba gukorerwa ubuvugizi kuko kuba urangije kaminuza bagahita batangira bagakataho ku mushahara kwiyubaka biratinda twese turabizi kugira igihe azagura icyo kibanza akacyubaka nyine leta n'ubundi statistike ziroroshye dufite leta iteye imbere ku bintu bijyanye na ICT hari database iyo ufite ikibanza aba ari UPI biba bikubaruyeho bagomba kugira standard ngo nyuma y'imyaka itanu wenda nibwo umuntu wese wishyuriwe na leta agomba gutangira kugira gute kwishyura icyo gihe kuko hari nk'ibigo bimwe na bimwe ugiye gukora mu byo muri leta ugahita kwaka kiriya lisite ya BRD bakayikwereka wize hehe tuvuge nimba wahembwaga ibihumbi magana ane sinzi nimba batwara 18% tugomba kubireba ariko tugomba gukora ubuvugizi ku buryo bazajya atanga igihe gihagije umuntu akabanza akiyubaka nk'imyaka itanu ariko nawe muri iyo myaka itanu ugahita utangira kwishyura kugira ngo ya mafaranga yongere agende afashe n'abandi bose ibitekerezo ugenda umva ari byinshi tuzashaka umwanya mesaje zirimo zirongera ibibazo ntabwo turi kongera umwanya samu tumuri inyuma rwose ni kababu alexi
Bonsoiri sangu. Kwa muri nyuma ni benshi no aravuga ati politiki muri mu ruturigongo uratinda gutoye jamaa uyu mujene yazana abana president w'igihugu ndakurahiye. Uyu bwa ati Samoye ati Samson ni wowe Samu rwose arabizi. Urumva rero abantu ni benshi ari no wabajije ati ese nutanga indirimbo yawe muri banke je razajya yumva ni wanga kwishyura. Azajya ira araba yicugumira. Azajya akoranya abakozi avuga ati hano hari umuntu udufitiye deni reka tujugumire. Babudukirano rengo n'umuhungu wa kanyombya mutubarize kabisa. Naga ari umuhungu wa kanyombya. Njewe. Bakiranuye yumbatse materinere. Oya. Njewe rwose. Ndumuhungu w'Ibigesera. Datumbyara yitwa Semahoro Evariste. Ngwinde. Datumbyara. Yitwa Semahoro Evariste. Semahoro. Ire mu byumbyara. Ndaye n'umuhungu w'umunyamahoro rwose. Rero Peter. Eka tunyuzemo dushimira abantu babaduteye inkunga muri utu campaign. Eh, habamo n'abaterankunga ariko se. Oya, hari abantu babajene. Hari ibitekerezo dufite abantu uyu muntu. Ubwo nibande rero dusoza. Hari company ikora ibintu bijyanye n'amaviza cyangwa kujyana abantu hanze. Buriya nimba umuntu ari umujene azana igitekerezo akavuga ngo tugiye gutwara abantu muri Canada. Usobanura cyane iminota yaducitse. Wowe tubwira amazina n'ibyo bakora. Yaricaye arambwira ntabwo nta nubwo tuziranye rwose. Tuvuga ngo ni umushuti wa hafi. So bamwita Rodrigue. Akora ibijyanye n'abakonsiritansi. Rodrigue ukora konsiritansi uramushimiye. Afite kampani yitwa Globus. Okay. Uwo ni nde ushimira? Nimero ye ni 0788312491. Ongera isubire. Nayibonye mivuga kwa Irene. Ongera isubiremo. Uyu muntu yitwa Rodrigue, kampani yitwa Globus Limited iherereye Kicukiro. Nimero ni kangahe? Kunyubako ya Diamond House. 0788312491. Ukeneye kujya kwiga hanze jyayo. Hari umuntu wamaye t-shirt na banners zizakoreshwa muri campaign. Peter, buri icyo kintu akora printing na design cyane rwose. Yitwa nde uwo muntu ukora printing? Company yiwe we yitwa Janvier, amazina yiwe ariko company yiwe bayita 10S Designs, ikorera kuri Centenary muri floor ya kabiri. Rwose 10S Designs, yes, Centenary House muri floor ya kabiri. Floor ya kabiri. Nimero yabo 0785 0125 11. Uwundi uzanyambika bamwita ubu niyambitse. Uzanyambika abantu bose nzaba ngenda bamwita Kazungu Fashion. Akorera mu isoko rya Nyarugenge muri floor ya kabiri. Ngende mu flowing ku mbugaze. Abandi ni ba Peter, tuzaba turi kumwe kandi namwe muri abajene n'uwo munseze. Bad choice life bo turi kumwe tugira ikibazo. Amaboko yawe ni ayahe uretse? Nako yawe ni ayahe? Urabona? Ureshute. Amaguru ni ayahe? Amaguru. Amaguru. Oya babu, Peter ni umuntu wanjye wa zamani. Peter. Buriya ushobora kumbwira ati sa kariya kamodoka kabese nka furutanke n'izingahe? Oya ni urugero, I'm just kidding. Ufite n'imodoka wowe? Nta modoka ngira. Urayifite iriho n'amadarapo. Uragira ngo ungurire isuka ntabwo ngurire isuka ntabwo ngurire. Ubundi Kicukiro twaracanyeho imodoka iriho amadarapo ya RPF. Oya nta modoka ngira, buriya ni abantu babampaye. Nta modoka ngira rwose. Nta maboko nyine amwe yavugaga. Ni ya maboko babu. Akaboko kawe ni akahe? Koko kanyine kagufiye. Uzi ko n'umuntu umwe uravuga ikintu nazo. Okay, akaboko kanyu karoroshye. Uzamaza ahantu hangahe? Nko mu biro by'umujyi, hano mu biro by'umujyi wa Kigali. Tutageza aje 10 na za Musanze. Peter gushyiramo agakweto gutya. Bazuka hahagaraga atariko. Werekeza. Nge nzagwereka. Hari ikintu mugomba kumva, nimwe nzahagararira. Dore ngiriya. Nese Peter, ibazo nzavuga. Ariko uragira ngo nguhe ikintu afite. Ducuruza hano umuyaga. Nguha ikiganiro cy'isaha n'igice. Igisaha n'igice tuyishyuza miliyoni zingahe? Uragira ngo ntanga ibintu nafite. Ongeraho. Peter, ongeraho. Ongeraho. Uzaze reka tugucuraga. Uzaze nguhindi saha n'igicwinge. Ucuruza amasaha. Ariko iyo ni inkunga ikomeye. Ndashimye. Ayo ni amafaranga. Nicyo kintu ducuruza. Ikindi ndashimira urubyiruko. By'ukuri uriya Peter iyo. Ahubwo shyiraho nimero yawe ya mumuru yebe ngo barakohereza ifaranga rimwe. Oya, nimero yanjye nta kibazo nibayireke. Rimwe gusa. Urufaranga rugwamo icumi. Ntanga kandidatire. Mugana campaign manager ari he? Arahari hariya. Ntaguhe nimero yawe kandidatire. Urashiduka igihugu cyose gikusanyije ubonye inote y'igihugu. Ntanga kandidatire. Hari ikintu nabonye ntagenda ntavuze. Ndashimira urubyiruko. Urubyiruko abantu bagenzi banjye. Ni ukuri banteye akabaraga barampostinga. Ndashimira umuntu wese wanyereka. Ndara namupostinze ahubwo reka nongere. Cyane rwose. Nange reka nongere. Nuko, erega ni ibyo. Nta bindi bintu bigoye birimo. Nimwe nzahagarareho muri entertainment. Ugomba kundwanaho. Kumva.
numara kuba depute ntabwo uzatwicaho wa mugana muzogaruka muri interview kandi kubika amafaranga yinjiza mu mitsinga kuri YouTube ari kuvuga ntago abiye kandi ariko nzaba nkwiye kwegera baba kandi amafaranga asanzwe afite oya nta amafaranga afite none se dusoza kandida depute uba wumva nk'igihindu gemba ari iki ndashimira urubyiruko rwose rwagenze ukundo hafi araba muri entertainment bashimiye abajene bose kwari urubyiruko rwigize ibihindu ngembu oya Peter abajene banyeretse urukundo ndashimye kandi mukomeze mubane natwe bizanagenda neza n'ibitanagenda neza ni experience sure tuzamenya kukosora ibitaragenze neza ntabwo kugenda nabyo ntabwo biri mu mahitamo reka dusohorezaho turamushimire cyane zirahari wewe kamuririmbira ko ako ashaka uriya muririmbyi muramuje na tumwe mushasha yitwa urayumuzi ndamuzi ubwo yitwa Richard yitwa Richard Kin Richard Kin uzo kunaririmba neza uramuzi muri arena buriya yifuze twumve hano buriya arena buriya cyambo kiririmba ro kuri amuzi yabitukuzamuka kabisa ni ubanziriza Israel mbonye cyane cyambo tuyumvire hano yakimubona kuri stage ahita avuga ati mbonye cyambo ahita mubera cyambo uyu munga aririmba neza abantu bagende barebe indirimbo yiwe afite indirimbo shyashya yitwa ni muri Yesu indirimbo ngiye nakurikirana kabisa tugende rwose tuzirebe nanjye ndaza kwisharinga iravuga se gitari kitavugira mu hano nanjye nayo ndi kumvamo irajemo yajemo nayo kwisi ndimo ndayumva rimba twumve rishari we The Choice Live.